Kwirirwa inshuti z'akadasohoka, ndabasuhuje cyane, nari mbakumbuye. Amakuru yanyu? Natwe turi aho, turashima Imana. Turacyakomeje rero rwa ruhererekane rw'imigani miremire, nk'uko twabibabwiye ko tuzayibagezaho yose, mukayumva, mukajya muyiganirira abana banyu, ikabera uruhererekane nk'uko umuco wacu n'ubundi bidusaba kuwuhererekanya. Abakuru bakabwira abato, abato bakabiganira, kuzageza igihe bihindukiye ubuzima bwacu bwa buri munsi. Imigani rero, cyo kimwe n'ibindi bice bigize ubuvanganzo nyarwanda, ni ikintu cy'ingirakamaro kigomba kwigwa, kigatozwa, kigakurikiranwa, kugira ngo hato tutazabireka tukibagirwa umuco wacu. Umugani tugezeho rero ni umugani wa Rushyendega. Habayeho umugabo akitwa Rushyendega, ashaka umugore barabana. Bukeye umugore abwira umugabo ati: "Ntiduteze kubana neza ngo mbe nashira agahinda nuramuka utampaye uruhu rwa Nyirampongo wo mu ishyamba." Umugabo we aramusubiza ati: "Ibyo nabyo nahiriwe no guhiga, ibyo nzabigukemurira." Bukeye Rushyendega ajya guhiga, aza kuvumbura ya mpongo, ati: "Ni uyu mugore wanjye yambwiraga, none ubwo nyibonye ni iyi napfaga." Rushyendega yirukaho, ayitera icumu ntiryayihamya. Impongo iramugerekana, imutera ihembe, rimujugunya mu bushorishori bw'igiti, ahamagama muri ya mashami yacyo. Rushyendega akiboreraho, amaze kubora havamo akanyoni. Nuko ka kanyoni karakugendera, kajya kwa sebukwe wa Rushyendega, gahagarara ku bikingi by'amarembo, kararirimba kati: "Mfungurira, ko naguhaye agahamba kanjye karagirwaga na bitanu ukambenga we, mfungurira. Ko naguhaye imfizi yayo barabugura ukanga ukambenga we, mfungurira. Ngo urashaka Mukara na Nyirampongo wo mu ishyamba, ko yanteye ikantera ikanta mu giti cy'umusagavu, Nyamabumba we, mfungurira. Nzakurushya uwo wanduhije we, urakanyagwa." Ako ni ka kanyoni kavuga ayo magambo. Abari aho bose kwa sebukwe bayumvishe barumirwa, bagira n'agahinda n'ubwoba, inyoni barayirukana. Inyoni ngo bayirukane, nayo iraguruka ijya no ku rugo kwa Rushyendeka, isubira muri ya magambo iti: "Mfungurira, ko naguhaye agahamba kanjye karagirwa na bitanu ukanga ukambenga we, mfungurira. Nkaguha imfizi yayo baragobora ukanga ukambenga we, mfungurira. Urashaka Mukara na Nyirampongo wo mu ishyamba, ko nayiteye ikanterura ikanta mu giti cy'umusagavu, Nyamabumba we, mfungurira. Nzakureshya uwo wanduhije we, urakanyagwa." Bayumvishe barumirwa. Nuko Mukarushyendega, ubwo ni umugore we, ayumvisha ariheba cyane kurusha abari aho bose. Nuko inyoni bayiha amazi iranywa, bayiha ibyo kurya irarya, imaze guhaga irongera isubira muri ya magambo nk'uko rero yavuze mbere. Mukarushyendega agira agahinda n'ishavu ryinshi cyane, nuko arasohoka ajya hanze, bimwanga mu nda. Noneho araboneza ajya ku ruzi, ahagarara ku nkombe yarwo. Ya nyoni iraza imuhagarara iruhande, maze imusunikira muri rwa ruzi. Umugore ararohama, apfa azize ubukunguzi bwo kuririra kwambara iby'akarusho. Noneho hanavuyeho umugani bavugaga bati: "Indi irira kwambara y'umugore yahejeje umugabo i Lubumbashi." Sinjye wahera, hahera umugani. Isomo twakura muri uyu mugani wa Rushyendega, isomo rya mbere ni uko kwifuza ibya mirenge atari byiza. Kwifuza no kurarikira ibintu udafitiye ubushobozi ntabwo ari byiza cyane, uba ugomba kunyurwa n'uko wari uri. Muri uyu mugani, nk'uko mubyumva, nta kintu Mukarushyendega yari abuze, yari yambaye neza, yikwije, afite ibyangombwa byose, ariko aririra ikintu nawe yumvaga ko kitari buzasige amahoro umugabo we, kandi byaje kurangira koko kimuhitanye. Natwe rero tumenye yuko kuririra no kwifuza ibya mirenge atari byiza. Inama ya kabiri twakura muri uyu mugani ni ukugira umuco wo kunyurwa uko turi. Umeze ute? Ushoboye iki? Nyurwa n'ibyo ngibyo. Niba bitakunyuze, haguruka ukore, ariko mu buryo buri bwiza butagushyira mu kaga. Inama ya nyuma twakura muri uyu mugani ni ukumenya ko kuririra ibirenze ubushobozi bwawe ari akaga. Akenshi burya iyo ubiririye ntubashe kubibona, hari igihe uca mu nzira mbi, ukiba, ukica, ukarimangatanya kugira ngo ukunde kuri cya kintu uri kuririra ariko udafitiye ubushobozi. Nuko rero tube maso, dukore ibishoboka byose kugira ngo umuntu wese abashe kuba. Yanyurwa n'uko ari n'ibyo afite, ibyo adafite atera intambwe nziza yatuma abigeraho mu buryo ariko butaviyora umuco. Hanyuma niba utarakora subscribe rero, nakubwira ngo urebe aho mu hepfo ukore subscribe, n'ijwi ryawe naryo turarikeneye. Hanyuma rero ibyo tumaze kumva byose byanditswe na Musenyeri Aloys Bigirumwami ku Nyundo, umwaka w'1971, mukaba mwabigezwagaho nanjye Biganza Bizira Ubwiko, Indashyikirwa Rwema rwa Rukeratabara, Inkotanyi y'iminega rwa Gitinya, Mbonezamakuza rwa Wishema, Muganje w'Indeka n'Imigabo, Inyundo inyonga abahinzi, Ishema ry'u Rwanda rwabize inkwaya rwa Ruzarigwe. Ninjye Bihe kugira Mutabazi. Murakoze cyane, nawe utaha. Ciao ciao.